Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ati se biremewe ko umugabo aho uburenganzira umugore we bwo kujya gucuruza ubucuruzi burimo n'ingendo za kure. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Ubucuruzi muri Islam ntago byabujijwe ko umugore ashobora gucuruza. Nta nubwo ubuyisilamu bwigeze butoranya abagore ngo babuze kujya mu mirimo ibyara inyungu cyangwa se yinjiza umutungo n'ibindi bitandukanye. Gusa ubuyisilamu bwashyizeho imirongo migari uyu mudamu wa kisilamu agomba gukoreramo na wa wundi wese wemera Imana n'umunsi w'imperuka, wumva ko intego ye ari imperuka atari isi agomba kunyuramo, kandi nuko agomba kwitwara muri bya bikorwa bye bya buri munsi. Ibyo iyo myitwarire iyo yubahirijwe ako kazi gahinduka halali, kaba ari ubucuruzi, kaba ari akazi mu bigo bitandukanye, kaba ari imirimo iyo ari yo yose n'ibindi byose mu mikorere n'imikoranire hagati y'abantu, bigira agaciro iyo biri ku murongo w'ubuyisilamu. Naho iyo bigiye kure y'umurongo w'ubuyisilamu cyangwa se bikangiza amategeko y'ubuyisilamu, ahangaha iyo ari amategeko ntakuka, icyo gihe cya gikorwa gihinduka haramu, n'ikivuyemo kiba ari umutungo wa haramu, n'amafunguro avuyemo ntago aba ari amafunguro ahwitse, kubera ko aba ari amafunguro yabonetse habanjije kwigomeka no kugomera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo muri ayo mategeko harimo n'itegeko ry'umugore kwirinda kwihererana n'abagabo cyangwa se kwisiganaho n'abagabo batari ba bandi bamuziruriye. Ibyo ngibyo bibayeho haba ari mu kazi, haba ari mu bucuruzi n'ahandi hose, icyo gihe bya bikorwa yabihindutse haramu kubera icyo kibazo. Nubwo hanyuma ku bijyanye n'urugendo, ukuri k'urugendo no kugira amaharami uherekeza umugore mu rugendo agiyemo, ibyo ntago ari ukuri k'umugabo mu rugo rwe. No kwiherera k'umugore n'abandi bantu, ibyo si ukuri k'umugabo mu rugo rwe, ibyo ni ukuri kw'Imana n'ifuha rya Allah subhanahu wa ta'ala. Yafuhiye ikiremwa muntu afuhira umugore kubera ko azi uko yaremye ibiremwa bye, azi neza ko umugore uwo akomeje kwikubaho birangira amworoheye mu mutima we, kuko azi neza ko umugore urwo rugendo rudafite maharami, urwo rugendo atarushoboye, Imana niyo yamuremye, ni nayo yashyizeho ayo mategeko. No muri hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, muri hadithi za Bukhari na Muslim, ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yavuze ko bidakwiye kandi bitemewe ku mugore wemera Imana n'umunsi w'imperuka ko yakihererana n'umugabo atari kumwe na maharami we, cyangwa se agakora urugendo atari kumwe na maharami, cyangwa akakora urugendo atari kumwe na maharamu. Icyo gihe waba yemera Imana umunsi w'imperuka ntago yabikora, kabone nubwo umugabo yabizirura aje akavuga ati muri uru rugo rwanjye abagabo bajye bazamo nta kibazo, ubakire ubahobere, ibyo yavuga ati iyo ntago ari inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umugabo avuze ngo mugore wanjye njye ntacyo bintwaye, jya wambara ipantaro, wambare n'agashati, hanyuma utwikire akantu mu mutwe, tugiye mu muhanda tugende nta kibazo, ibyo ntago ari ukuri k'umugabo. Uko ni ukuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, n'utinya Imana n'umunsi w'imperuka abagomba kukubahiriza. Ahangaha rero n'abagabo bagomba kuba bashishoze mu byo bakora, ntibagashyire ingo zabo mu kangaratete n'abagaragu b'Imana mu bibazo, hanyuma ngejo nibimara kubaca mu mazuru cyangwa se bitangiye kubaremerera, batangire kugenda babaza umuti, cyangwa se bagaragaza ko barengerewe ukuri kwabo, cyangwa se ko hari ibyangiritse mu rugo n'ibindi, kandi aribo ntandaro zabyo, ubwo bateraga umugongo urwibutso rwa Allah n'amategeko ya Allah, hanyuma bagashora abagore babo mu byo batemerewe mu idini yabo. Icyo gihe nyagasani niyo mpamvu avuga ngo uwateye urwibutso rwa Allah umugongo, uwo nawe azaterwa umugongo ku munsi w'imperuka, igihe azazurwa ari impumyi, abaze ngo kubera iki nazuwe ndi impumyi, Imana imubwire iti ni nk'uko ngo wirengagije urwibutso rwacu, nayo ku munsi kuri uyu munsi twakwirengagije. Usibye ko nyagasani atanamutegereza ku munsi w'imperuka, ahubwo na hano ku isi amubonja ubusharire bwa bimwe mu byo yakoze. Bityo ni ngombwa ko abantu bamenya imbibi z'Imana mu ngo zabo, hanyuma abo bahawe guhagararira bakamenya ko ari abashumba, kandi bazabazwa izo baragijwe na Allah subhanahu wa ta'ala, no muri zo harimo umufasha wawe. Bityo akazi akariko kose, mu kigo icyo ari cyo cyose, ubucuruzi ubwo ari bwo bwose, ahariho hose, cungana n'imbibi za Allah subhanahu wa ta'ala. Igikomeye ni ukwishimirwa n'Imana no gutuza muri twe, ntabwo igikomeye ari ukurunda byinshi no kurundanya rimwe na rimwe ibizaba intandaro y'ibyago byacu n'amakuba yacu. Wallahu a'lam.